Yesu ashimwe, waramutse neza, uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe. Reka njyewe nawe twongere dufatanye kugwiza ijambo ry'Imana mu mitima yacu. Nongere nkubwire, mana kuyemo imirongo mikeya, mfite icyo nabwiyeho n'umwuka wera. Ahandi nkavuga ngo reka ngabanye kugira ngo video ye kuba ndende. Fata umwanya, wisomere ijambo ry'Imana. Hari ibintu byinshi umwuka wera yakubwira, njyewe utigeze anambwira. Cyangwa bigendanye n'ubuzima bwawe, nawe uhagaze uyu munsi. Bigufasha muri none, cyangwa bizagufasha ejo hazaza. Reka dukomeze gufatanya, turi mu gitabo cy'abacamanza ku gice cyaho cya karindwi. Ku murongo wa kabiri n'uwa gatatu ngo ni uko Uwiteka abwira Gideoni ati abantu muri kumwe bakabije kuba benshi nicyo gituma ntemera gutanga Abamidiyani mu maboko yanyu kugira ngo Abisirayeli batanyirariraho bati amaboko yacu niyo yadukijije none genda ujye imbere y'ingabo urangurure uti utinya wese muri mwe agahinda umushyitsi nave ku musozi Galeyadi atahe nuko abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bibiri barataha hasigara inzovu imwe iyi nkuru ndayikunda cyane Wani twese tugiye ku rugamba cyangwa tugiye gukora ibintu runaka twifuza gushagarwa n'abantu benshi tugenda n'abantu benshi muri make tuba dushaka ibyiringiro byacu kuba muri abo bantu badushyigikiye dufite tuba dufite ibintu byinshi amafaranga menshi ibintu mbese dushyiraho amaso ukavuga ati ibi ngibi rwose biraza kudukorera ariko Uwiteka si uko ameze yambwiye ngo abantu muri kumwe bakabije kuba benshi nimutsinda abanzi banyu n'aba bantu muzanyirariraho sinshaka ko muzanyirariraho ndifuza ko muzamenya ko ari Uwiteka ubarwanira imitima yacu twese itunze akantu ko kwirarira ko kuvuga ngo nabikoze nkuko nari nabipanze nabikoze burya nari mbishobwe ni umunyabwenge ni umuhanga hari igihe rero Uwiteka akoresha situasiyo ziduhiga zitandukanye kugira ngo akubita ako kantu ko kwirarira kabaye mu mitima yacu ngo Abisiraheli batanyirariraho batamaboko yacu niyo yadukije bagomba kuba bakeya kugira ngo bamenye ko twarwaniriye n'Uwiteka hari ibintu rero Uwiteka azakoresha bikeya cyangwa bakeya mu buzima bwawe kugira ngo uzamenye ko ari amaboko y'Uwiteka yakurwaniriye ku murongo wa kane Uwiteka aherako abwira Gideoni ati abantu baracyakabije kuba benshi manukana nabo mujye ku mugezi mbakugeragerezeyo nuko ndi bukubwire ko ariwe mujyana aba ariwe mujyana kandi ndi bukubwire nti ntimujyane ntagende uko kundi yabigenje muze gusoma izi nkuru bamwe banywesheje amashyi abandi banywesha umunwa mu mazi n'igipimo Uwiteka yarabashyiriho ikintu ariko nifuza kusigarana ahanga ngiye kuba kugeragereza ndaza kubwira abagenda n'abatsinzwe batari bugende uzikora n'uyu munsi ku wundi hari ibintu ugerageza ubuzima bwawe no kwizera kwawe Uwiteka avuga ati yego uyu nguwe nguwe yagiye kugira imbere uyu nguwe yagiye gusibira uyu nguwe turatindana ahangaha nshuti y'Imana ndakwinginze nugeragezwa uzabe mu batsinda abo Imana ivuga ati yes nakomeze ku ntambwe ikurikira aba bantu bagiye batazi ibibategereje Uwiteka arabagerageza akuramo abakomeza kujya ku rugamba bizewe n'abandi babasha gutaha ubikugerageza iwawe ahuba ahukorera jyiba mu bantu batsinda kugira ngo ube mu bantu bigira imbere uziko ari ikintu dutsinda tukaba turakirangije dukomeze urugendo hamwe n'Uwiteka ku murongo wa cyenda ijoro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati haguruka umanuke ujye mu rugerero rwabo kuko mbakugabije kandi niba utinya kumanuka jyana n'umugaragu wawe pura muri urwo rugerero cumi na kabiri abamidiyani n'abamareki n'ab'iburasirazuba bari bararaye mu kibaya basa n'irumbu ry'inzige bari benshi cyane n'ingamiya zabo zitabarika bingana n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja nuko Gideoni agezeyo yumva umuntu arotorera mugenzi we ati umva ye narose inzozi mbona irobe rya sayiri ritembagara mu rugerero rw'abamidiyani ryikubita ku ihema iryo hema rihera ko rigwa rigaramye mugenzi we aramusubiza ati nta kindi iyo ni inkota ya Gideoni mwene Yowasi umugabo wo mu Bisirayeli Imana yamugabije abamidiyani n'ingabo zabo zose nubwo Gideoni yari yabwiwe n'Uwiteka ariko yitegerezaga izi ngabo uko zingana ngo zingana n'umusenyi wo ku nyanja ziraho hasi mu kibaya zibategereje ubwo bakanga gushira mu mutima we uzi ko nubwo Imana yamurika ikakubwira ubwo kugira ngo bushire mu mutima wacu ari ikibazo ntabwo bushiramo pe dukomeza tugendana nabwo hari ibintu byinshi Uwiteka ajya amara gukora mu buzima bwanjye ngo wari ufite ubwoba bwiki ko nakubwiye ko ndi kumwe nawe ibyo bintu bitubaho umunsi kundi mu buzima bwacu aramubwira Uwiteka no mubyeyi aramubwira ngo niba rero ugifite ubwoba manuka nkumvishe inzozi barimo baruta umenye neza ko ndi kumwe nawe aramanuka agezeyo asanga umwe arimo ararotera undi ati nabonye irobe rya seririza kugwa ku ihema rirashwanyagurika undi agiye kumurotorera izi nzozi zasetsa kuko mu by'ukuri ibyo yamurotoreye biratangaje ubundi ubihuje n'izo nzozi wakumva atari byo undi aramurotorera Imana yaramuhaye impano yo kurotora neza inzozi rero yamubwira ati icyo nta kindi ni inkota ya Gideoni n'Uwiteka Gideoni asubiramo imbaraga yumva ashyize umutima mu nda kuko arimo arumva ibyo Uwiteka azavuga abivugiye mu kanwa k'abanzi be kandi Uwiteka yaramubwiye mu kanwa ke ananirwa kubyumva ku murongo wa cumi na gatanu nuko Gideoni yumvise izo nzozi nuko zisobanuwe ashima Imana asubira mu ngando z'Abisirayeli arababwira ati nimuhaguruke kuko ingabo z'Abamidiyani Uwiteka yazitugabije nuko abo bagabo uko ari magana atatu abagabanyamo imitwe itatu umuntu wese amuha ikondera n'ikibindi kirimo ubusa bashyiramo urumuri cumi na karindwi arababwira ati mundebereho uko ngira namwe aba ariko mugira ningera ku ngabo za mbere munyitegereze ibyo mubona ngira aba ariko mugira namwe reka nongere nkubwire ngo aya mahirwe nk'ayo Gideoni yahawe
iyo komeza kugira ubwoba Imana imugarukaho imugarukaho hari igihe utayahabwa Imana yakubwira rimwe ikakubwira kabiri wakomeza kwanga ugacikanwa n'igihe cyawe cyo kugendererwa ugacikanwa n'igihe cyawe cyo gukorera Imana igihe wumvise neza ko Imana ivuga ibintu yabishyize mu mutima we simvuga igihe utumweho n'umuntu igihe utumweho n'umuntu akakubwira ibintu utigeze utekereza utigeze urota wemerewe kubigenzura wemerewe kubaza Imana uti ibintu bimeze gute ariko ibintu Imana ikubwira uzi neza ko uzi kubitereka mu mutima wawe yabiteretse murabizi ibyo ugomba gukora urabizi cyo n'icyo utagomba gukora Imana ibiterekamo niyo utumye undi muntu umuntu akesha aza kwemeza ibyo dusanganywe cyangwa se nibyo tubwiye iyo dusenze Imana Imana ikabyemeza imitima yacu rero igihe wamenye neza gukina ari Uwiteka ugishaka uzajye wihutira kugikora Gideon rero yumvise inzozi yumva aranyuzwe amenya neza ko Uwiteka ari kumwe nawe hanyuma rero intambara yabo iratangaje ni intambara yo kwizera babagabo batoranijwe muri rya gerageza ryabereye ku mazi babahaye intwaro zitangaje bamubaha imuri babahaye amakondera babaha n'ibibindi birimo ubusa uko urugamba rwagombaga kugenda muraza kubyisomera ngo arababwira ati mundebereho aka kajambo ka mundebereho icyamukaba uyu muntu uziko tubuza abantu bo kureberaho uziko twese dushaka ko nta muntu ureba uko tubayeho ko nta muntu ureba uko dukora ibintu uziko hari ibintu byinshi dufite dufifitse abitwa abakristo byinshi bafifitse bumva tutareberaho ariko ndarirangira ngo nkwinginge wabera Imana uyu muntu ushaka kuvuga ati mundebereho mundebereho ko nsora imisoro mundebereho ko ndera abana banjye mundebereho ko nitwara mu rugo rwanjye mundebereho ko mbana n'abandi bakristo dusengana mundebereho ko ubusore bwanjye butwara mundebereho ko ubukomeye bwanjye butwara uziko Uwiteka akeneye abo bantu mundebereho mu kazi ukombaho mundebereho ko ntatirisha mundebereho ko ntakererwa mundebereho ko ntica ibintu mundebereho ko nsora nk'uko ngomba gusora uziko Uwiteka akeneye abo bantu icyamukaba uyu muntu Gideon yabaye umuyobozi mwiza mundebereho uko ngenza bari ko mugenza ntago ari uko mvuga nuko ngenza reka ibyo tuvuga bigendane nuko tubayeho Imana iguhe umugisha Imana ikugwiriza imbaraga urakoze.